Itariki imwe itazibagirana mu gihugu cya Brezil, hari banki imwe yafunguwe nk'ibisanzwe mu gitondo. Abakozi binjiye mu kazi nk'ibisanzwe, abakiriya batangira kugenda bahagana gake gake. Hari hakiri mu gitondo birumvikana, ariko nta n'umwe wari uzi ko kuri iyo banki mu minota mike cyane igiye gukurikiraho igiye kwandika igitabo cy'amateka y'ubujura bukomeye cyane bwabayeho bwa mbere ku isi. Ubu ni bwo bujura bwitwaje intwaro bwabayeho bwa mbere ku isi mu gihugu cya Brezil. Ibi byabaye mu minota 102 gusa, ni ukuvuga isaha isaga iminota 42 yonyine. Mu isaha n'iminota 42 cyangwa se mu minota 102, ubujura bwari bumaze gukorwa. Banki imwe ifite umutekano udasanzwe imaze kwezwa, imaze gusahurwa bidasanzwe, igitabo cy'amateka kiba kiranditswe. Wakibaza uti: "Byaje kugenda gute?" Iyi banki yitwa Banco Central, iherereye mu mujyi wa Fortaleza, aho ni muri Brazil. Aho muri Fortaleza muri Brazil niho iyi banki iherereye. Yari ifite kamera nyinshi, abarinzi bitwaje intwaro n'amarembo akoreshwa ikoranabuhanga. Abantu benshi bumvaga ko kwiba iyi banki byaba ari inzozi zidashoboka. Ku isaha ya saa 3 za mu gitondo, imodoka ebyiri zahagaze imbere ya banki. Abantu bambaye imyenda isanzwe baramanutse basohoka mu modoka yabo, buri bose bakagenda basohoka muri za modoka ebyiri zitandukanye zaparitse aho ngaho. Ariko mu masegonda make ibintu byari bimaze guhindura isura. Basohokanye intwaro zikomeye cyane, bafunga imiryango yose ya banki, maze abantu bose baryamishwa hasi, baterwa ubwoba, batunga intwaro, ku buryo buri muntu wose aho yabaga aryamye intwaro yabaga iri hejuru ye. Abajura bari bateguwe neza, bari bafite amakarita y'aho amafaranga yabikwaga, ndetse bari bazi aho kamera zaba ziri, kandi bari bafite umuntu wo hanze wagombaga kubaha amakuru kandi meza. Umuyobozi wa banki yahatiwe gufungura icyumba kibamo amafaranga, mu gihe abakozi bo n'abakiriya bose bari baryamishijwe hasi, batunze intwaro, bafite ubwoba, bari gutitira. Ntibyari byoroshye aho muri Fortaleza muri Brazil. Urumva amateka mabi yari atangiye kwandikwa, igitabo cy'ubujura bwa mbere ku isi bwari butangiye kwandikwa. Aha ngaha ni muri banki yari iri aho ngaho muri Banco Central, bayitaga Banco Central. Igitabo cyari gitangiye kwandikwa cy'amateka y'ubujura bwa mbere ku isi. Icyatunguye polisi ni uko abo bajura bakoresheje abantu nk'ingabo cyangwa se nk'abagomba kubakingira. Bagiye bafata abantu bakabashyira mu madirishya, bakabatungira intwaro mu madirishya, kugira ngo abapolisi nibagerageza kurasa barase ba baturage cyangwa se ba bantu bashyizwe mu madirishya. Polisi ibura aho irasa rwose, biranga, ibura uko yinjira, ibura n'uko irasa. Mu gihe polisi yageragezaga kuganira nabo n'abo bajura, mu gihe polisi yageragezaga kuganira n'abo bajura, bakomeje kwipakira amafaranga yabo menshi cyane. Abajura bashyira ibisasu bigiye bitandukanye hirya no hino kuri banki, babikikiza impande zose, bababwira ko nibagerageza kurasa banki yose bari buyituritse ikajyana n'abaturage. Polisi birumvikana yatekereje ko ishobora kubareka ikabatega umutego wo kubakurikira mu gihe baba basohotse, ariko nabyo ntibyaje gushoboka. Bari bamaze guca inzira zidasanzwe bagombaga kunyuramo nyuma y'uko basoje gupakira amafaranga yabo. Polisi mu gihe igitegereje ko abajura basohoka, abantu barimo imbere muri banki batekerezaga ko bashobora gupfa mu buryo budasanzwe isaha n'isaha. Polisi ya Brazil yari ihari ku bwinshi, ariko ntacyo yashoboraga gukora na gikeya. Icyari kibabaje kurushaho ni uko abajura bari bafite amakuru yose y'uko polisi ikora. Nyuma y'iminota 102, abajura barasohotse banyura muri ya nzira. Abajura barasohotse banyura muri ya nzira bari baciye cyangwa se bari bateguye, bafite amafaranga akayabo, mbese abarirwa muri miliyoni nyinshi z'amadolari. Bagiye bikorera inzira yose barigendera. Abaturage n'abakozi ndetse n'abapolisi bari bagifite ubwoba n'agahinda, bagitegereje abajura, birumvikana barabacitse. Byarangiye abajura bagiye, polisi igiye kureba bya bisasu isanga ni ibisasu bya fake, nta nubwo byari ibisasu nyabyo, ku buryo batinyaga ko bishobora guturikana abantu. Oya, ntabwo byari ibisasu bishobora guturikana abantu, ahubwo byari byashyizweho kugira ngo bikange polisi itaza kugerageza gutega, itaza kugerageza kurasa. Byagomba gukanga polisi kugira ngo itaza kugerageza kurasa. Ibisasu byari byatezwe, ibyo bitaga fake explosion. Reka ngushimire ko twabanye muri iki kiganiro cyasobanuraga ubujura bwabaye bwa mbere ku isi, bukabera muri Brazil, aho ni mu gace ka Fortaleza muri Brazil, muri banki yitwa Banco Central. Nibwo bujura bwa mbere bwabaye ku isi. Niba utarakoze subscribe kuri iyi channel, ndagushimira ko wakurikiranye iki kiganiro. Nyabona kora subscribe kugira ngo tuze kubona mu bindi biganiro biri buze gukurikiraho. Njye nari Madison ukugeza ikiganiro. Reka duhure mu kiganiro kiza gukurikiraho, ariko kigakurikiranwa n'uwamaze gukora subscribe. Gikore kugira ngo tuze kubona muri cyo. Niba wagikunze kandi usige ukoze like, duhure no muri comment, tubwire ibindi dushobora kukugezaho. Ndabakunda cyane, mukomeze kugira ibihe byiza.